banurira eh koko turabizi ko bitaragira ku baturarwanda bose niyo mpamvu turi hano eh ayo ba basobanurira niyo mpamvu tuba turi kujya mu duce dutandukanye tukamusobanurira ko ari application iri kuzanwa na MTN irwose iri kuryoshya abanyarwanda nta bintu bya gukoresha ama mwaje mubona dusume tu message tubacanga ariko turi miyo nimero woherereza ifoto wambonye iyo nimero twayimbwiye iyo nimero ni 078 031 200 iyo nimero ni yoherezaho ifoto yanjye y'iki kiboro y'iki kirogo cyayomba cyanjye cyanjye urwo itutindira amajwi amahirwe ku gitsindi 2015 uwo munsi akahita kugeraho through mobile money mutanga ni wabonye verisoma y'icyumweru utambeshye nabyo birumvikana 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 Moro y'Imana mwe mwese mu gukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu abari mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo abari mu mujyi wa Kigali namwe ndabasuhuje cyane abadukurikiye muri ku migabane itandukanye abari muri diaspora nizere ko mumeze neza cyane uyu munsi ndi mu mujyi wa Kigali mujye mubona ama application atandukanye ku matelefone yanyu ariko noneho sinza ndi bubihere muya ni robo nagari gitumo ndareba ayoba ari umugongo nje dukoresha telecommande yanjye akabona agasho ni a bimeze bite na mahoro rwose ni tentivuga ni robo ni oh yeah uyu ni umuntu witwa ayoba application yitwa ayoba ni iki ayoba na application nkuko wari ubivuzeho izanywe na MTN ikorite MTN yazanye application ya Ayoba yo gufasha abakiriya bayo bose kugira ngo babashe gucatinga ku buntu bohereza amafoto ama video amajwi SMS zisanzwe byose ku buntu rwose bikagera kuri buri wese cyane akarusho SMS zisanzwe zishobora no kugera no ku telefone gatoya hakaba hari na promotion ituma amagazi hano Yitume bagaze hano ubu ngubu abantu bakurikirana imbuga nkoranyambaga zacu zose hano turi kuri UTC tuhari kugira ngo dutange promotion ku bantu bose bari bumbone bakagira ute bakifotoza bakoresha ayoba muri telefone zabo barashyizemo basanzwe bayikoresha hari SMS twagiye tubahereza hirya no hino zifite nimero wohereza ifoto yanjye ukaba wabasha gutsindira amafaranga 15,000 ku munsi bitewe naho duhagaze rwose na nuko bimeze rwose ni telefone yajya muri ayoba Iyo telefone yabona message 15 nanga ihita mbibirimbe. Iyo telefone mambu ni gatoya. Akenewe smartphones. Zibasha ku downloadinga ya application kugira ngo ijemo tuyikoreshe. Ahubwo iyo telefone noye. Iyo telefone noye umuntu wa smartphone aramuhereza message kamugeraho rwose. Akayamubwira ati "Ewan, nywe mamagara." Akamubwira ati "Mamagara mu gihe yabuze icyo ayamayinite yose yamushiranye ayoba n'ubu rwose aka telefone kabasha kwakira ayo message bakaba babasha gukora n'ubuntu nongeye tubisubiyemo n'ubuntu aho amafaranga agendera ni mu gihe uri ku downloadinga namwe murabyumva murasobanutse uri ku downloadinga ya application nibwo ubasha kugira ute kuba wakoresha byibuze amamega make ya cyane ibintu byose n'ubuntu everywhere you go MTN Yes. So, ari ibintu ugeze kumbwira ngo iyo umuntu yifotoranyije nawe akagira gutse kagarama gakubita ifoto ku gitenta hariya. Ahangaha binyungura iki koko? Aho ngaho ikintu bikongeraho. Uri active cyane tukwereka ko ukoresheje Ayoba. Urutangiye gucatinga n'abagenzi bawe. Twe natwe dufite telefone yacu tuyite iyo dukoresha ducatinga. Iyo utwoherereje iyo foto. Utwoherereje iyo foto mu gihe rwose ukimara kumbona amafaranga tujya mu banyamahirwe bari butsindira amafaranga 15,000 tumaze ukagenda ikintu kizwi cyakuruka kibona icyo kunywa amafaranga menshi mu gihe amafaranga narimo mu mucara abantu benshi nkurahe ndakurahiye icyo kunywa icyo kurya byose ukaba wabasha kuyafata akaza aciye kuri mobile money yawe twirinda corona twirinda gukoresha amafaranga akoranwaho gukorana ku bantu metero bakapfukamunwa neza ibintu byose bikagenda neza na MTN yes so ndashaka kugira ngo umbwire hari abantu bashobora kuba badukurikiye ariko basanzwe bakoresha no matelefone ya smartphone turi kuvuga yego bafitemo application ya WhatsApp
itandukaniro ko n'ubusanzwe nzohereza ifoto umuntu akayibona akoresheje WhatsApp none uza niye mpamvu iratuma nshyiramo ayoba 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 n'ubuntu n'ubuntu kohereza amavideo kohereza amafoto amajwi arimo na games ara kuno ucagutse abana ni ibintu byiza birenze imyumvire yacu aramunusha kubyumva akagira ngo turi kujijisha abantu bya bindi byate kujijisha abantu ntaga baba ratwegera abantu bamotari bamotari ni nsanga bataza yo banda gushakira maja kugenda uhi oya yebo bino hano ntaguci meze bite musore hano ndi kumwe n'umugabo witwa ngo ayoba ayoba iyi application urayizi ayoba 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 ntago nyizi ngiye. Ayoba ntago nyizi. Nakubwiye ngo iki ndaguha majagu. Ahubwo tu niyo mpamvu twaje kumusobanura. Igira hino umusobanurira. Twaje kumusobanurira. Eh. Koko turabizi ko bitaragira ku baturarwanda bose. Ego. Niyo mpamvu turi hano. Eh. Ayoba tubabasobanurira niyo mpamvu tuba turi kuyama mu duce dutandukanye. Tukamusobanurira ko ari application iri kuzanwa na MTN. Irwose iri kuryoshya abanyarwanda. Nta bintu bya gukoresha ama gatatu iyo nimero niyo herezaho ifoto y'iki kiboro y'iki kirogo cyangwa cyanjye rwose itutsindira amajwi amahirwe ku gitsindi 2015 uwo munsi akahita kugeraho through mobile money motanga ni wabonye verisoma y'icyumweru tambeshye ibyo birumvikana birumvikana bitufata telefone ya Android itdownloadinga yoba aca he kugyanga yibone aca kuri Play Store numubeshye ndagushakira maja kugiye guhinga kimwe n'abamotari ari ibintu iterambere ryabagezeho basigaye bafite n'ama smartphone nushaka kubeshya abamotari ndagushakira maja kugiye guhinga ngiye ntabwo komana ntabwo noronge kwigushakira moto smartphone iriho urayifite smartphone ntayifite baba we ndiyo mufite nazo wapi wafite smartphone ashizemo umuriro Ese ko ndaye 2015 he mutere ngiye kusubirana. Yashizemo umuriro pepe. Wari ufite smartphone. Ubugiye kudownloadinga ayoba. Ube nyamahirwa gutsinda 2015. Urahita ufata ifoto y'iki kiboro. Urahita ufata ifoto yanjye. Bakubwira aho uyohereza. Utsinda 2015 uba mu yamungu. Nuko reda. Aya mafaranga uyabure ushake maja ugiye guhinga. Uba mu yamungu. Ja muri Play Store ya. Arabigenza gute mubwiye ajya muri Play Store urabufiteho megabytes zi downloadinga iyo application twetu byumvikaneho hanyuma yo kudownloadinga ajya muri Play Store niho wandikamo iri jambo ayoba hano mu mugongo kuma kubyandikamo application yitiza ugatangira ukayishyiramo ukayemeza ikaza muri telefone yawe ukayinstara ukimara kujyamo tubikore rwose telefone sha Amuyamu ariko aya mafaranga 15 natabitsindira nzagushakira majagu ngiyewe rwose Amuyamu ahubwo atinze kuyabona nakora iyi ufite connection ara aha ayoba mu kinyarwanda ayoba ubwo ni ayoba ayoba cyari kubishe kuri mwene Yohana wa muhungu yari twese turi mwene Yohana reka nari mwene Yohana yego ko ahubwo uri mwene ntuzarukira rukiza mfura Nawe yasuka yitwa rukiza mfura kuri identification ya. Ah, gara. Mata mafaranga ariho barahageje ko niba connection iri kugenda gatega. Uyagure? Ngabo bigerageza dushyira mayo sinda ya mafaranga. Ni ibintu byiza cyane. None se ndashaka kugira ngo umbwire. Yego. Kugira ngo uyu muntu amafaranga yabone. Yego. Ahitajya kuri telefone nta zindi nzira bicamo ababishinzwe nicyo kintu barahari bari kureba izo message zose z'abaturarwanda bambonye hari hose nuko babagiye babyohereza ababishinzwe bari kureba izo message bakareba n'uburyo atari mamanyanga akahitaza kuri ya nimero ugomba kuba uri umufata w'uguzi wacu ugomba kuba ukoresha MTN ufite umurongo wa MTN akahitazaho kuri mobile money ayoba bivuze ngo ijya ku muntu ukoresha umuyoboro wa MTN Tazaza gufotora iri boro ngo byoherereze za majagu. Reka. MTN everywhere you go. Kabisa. Niyo ucisha ukahita ubona aya mafaranga rwose. Aciye kuri mobile money niho yakirira
ukabona karadwidwidwidwinze gutya aka message akagenda ngo twidwidwidwindwi gashakinga ari 15 rwose ariko ndabona umujyi wa Kigali warangaje abantu bose wabibonye ega nambaye neza ubu ari wowe na misi apfu ubone icyamamara rinde nje ni njye cyamamara niwe cyamamara misi ze nubuntu nje ndubuntu Mizi agar ubuntu mwo mu bihanganye uzi muri muzika bya stars ubona urenze aya bayibonye amayinite yaguze rakubwiye motari nta mikino somara ikura he MTN ramukubita 15 15 kabisa ahangaha turebe nimba atari bya bindi bye MTN ni nziza wa abantu babatabizi rwose MTN ni nziza abantu bagenda bavuga MTN arakuntu ura n'umuntu agakubwira utubazo yagiye ahura natwe kandi niyo mpamvu turi ahantu batandukanye jya kuri service center gukemura ukabazo rwose ndabona ari kugenda gake cyane kabisa iri kumwe ngo try again buriya telefone yaravuze iti gerageza ushake akantu kisumbuyeho bikorana turi muri bisenabariya bose naba ngaba basobanukiwe ayo bara bose reka tuba tumwe turi ko afite ayo nsanga badafite ayo uno musera turi cya tubwira kuri ayo eye hano bose wanjye bimeze bite papa ibi ni 15 ntabihunga 15 nabibuze ubungu yaratsindiye niyo mpamvu namushakaga buriya yaratsindiye iyo umuntu afite smartphone mwaramutse neza umeze neza bakwita nde mama wanjye banyita Denise tugusanze hano mu mujyi wa Kigali ufite smartphone yawe ariko turi kumwe ngo na nyiramahirwe y'ibihumbi 15 ngo ihuye nawe iki kintu uragisobanukiwe ndagisobanukiwe ayo bwa rusanzwe uyizi reka turebe muri telefone yawe ndebe ko ninsanga ntayirimo ayoba ni iyihe ubungubu hano ayoba tumugira nyiramahirwe kuko ni 15 nakoresha telefone kugira ngo twirinde korona harya ni ukugira gutya agafata selfi nayoba ubangagiye gutirira 15 impamvu yamuye gutyo nkamubwira nimero gutyo gusa andika nimero bagiye kukubwira woherezeho iyo foto ugira amahirwe yo gutsindira 15 utsindire 0781 usanzwe ukoresha yoba urabisobanukiye uri uhite wohereza iyo foto ubundi utsindire amafaranga mobile money yazi twinga gutya iratwinga kabisa reka ngushimire ariko aba bantu nibatambwira ko babonye amafaranga ahubwo wari kugushakira amajagu bye nkurikira nyirankuru neza ukayirangiza ukareba ukuntu kazatwinga twinga gutya kazatwinga mesaje rikambwira ngo amahirwe masa rero reka ngushimire wahisemo gukurikira BTN TV nge ni Ndahiro Valence papi kuri YouTube n'ubusanzwe ni BTM TV ukande subscribe ukande no ukazogera kugira ngo n'ubusanzwe ibiganiro tugutegurira ujye ubibona tukimara kubishyira ku rukuta rwacu so uwiteka akomeze guhira imirimo y'intoki zanyu ndabakunda cyane uwiteka barinde cyawe